Eliya yakoze mu gihe gikomeye agera hatekereza kwiyahura kubera ubushobozi bw'isi n'iterabwoba ry'abadayimoni ngo agenda kwisabira gupfa ariko ngo Imana aramubwira kubera akazi wakoze kongereye imisi yo kubaho bibiri zivuga ngo imuheza marayika ngo amuha resitora nziza ngo marayika azana umutsima utase hamwe n'inyama ngo ararya aramubwira ngo Eliya we wikwisabira gupfa harasari wakazi inyuma harasari wakazi Imana aramubwira ngo washoje ariko ngiye kuguha resitora aramubwira ngo byukurye ngo Imana ituma marayika ngo azana umutsima ararya ngo arongera aranywa aramubwira ngo ngahe amaso ngerunywe ngo asubize ngo imbaraga bivuga ngo iyo mpishi ngo ayigende ari iminsi 40 n'amajoro 40 data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umubyutse hembura abasore hembura abagabo hembura abagore hembura abakobwa duhe imbaraga dutumbagire kadusome ijambo ry'imana kuko gucungura umwanya byakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo wa 8 zakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo wa 8 haravuga ngo cyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu Yudeya yose ni Samariya no kugeza ku mpera y'isi amen turarangiriza hano igitabo cya Zaburi 84 Zaburi Zaburi 84 murongo wa 6 kuri A gusa 84 kuri verse ya 6 kuri A haravuga ngo hahirwa umuntu ugufiteho imbaraga amen turashima data uduhaye umwanya wo kuba imbere yayo Imana ya Israheli ihabwa icyubahiro turashima Imana itwongerereye iminsi yo kubaho abantu benshi bari bifuza kuzuka batabihawe uyu munsi bakomeye kuturusha bari bafite ubushobozi kuruta ubwacu ariko uyu munsi barahacekerwa turashima Imana iduhaye kubaho kuko kuryama ukazuka ntabwo ari ibisanzwe Imana ya Israheli ihabwa icyubahiro turashima Imana kubwo ijambo ryayo Imana iduhaye muri aka kanya jewe uyu munsi amateraniro yangizeho imbaraga nyinshi ko numva byanteye ubwitonzi budasanzwe kubera ukuntu amateraniro yangizeho ububasha muri uyu mugoroba ndashima Imana iduhaye ibihe byiza byo kuba imbere yayo Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro turashimira ubuyobozi bw'itorero ntabwo tuzacogora kongera kuduha umwanya wo kuba imbere y'iteraniro ringana gutya kugira ngo tugire icyo tuvuga Imana dushyize ku mutima Imana ibaheze umugisha mwinshi naje ndabararika kugira ngo tubane ndavuga umwanya muto ushoboka kubera ukuntu imbaraga z'Imana zangizeho ububasha kubwo ijambo twumvishije Imana ya Israheli ihabwa icyubahiro asifiwe Bwana wa majeshi tupepele Baba yetu aliye mbinguni haleluya muzamuri Mwana wa wako yo asifiwe Baba ya haleluya nyanezerewe cyane hari umunezero uzingiraho ububasha ku ijambo ry'Imana bigatwara imyaka ko numva ari cyo kintu cyambayeho uyu munsi nyanezerewe cyane Imana yamwishyuriye ihabwa icyubahiro ijambo ry'Imana rirakomeye cyane bibiliya zivuga ni Yakobo wanditse aravuga ngo ntabwo ari ugupfa kuryumva ahubwo ngo umuntu wese azaryipimaho haleluya tuheze Imana cyane mwihangane
data mwe imana nziza imana nziza tutwobihabwa ubunyine ariko imana yaduhaye ijambo ryayo nziza eriya yakoze mu gihe gikomeye agera hatekereza kwiyahura kubera ubushobozi bw'isi n'iterabwoba ry'abadayimoni ngo agenda kwisabira gupfa ariko ngo imana aramubwira kubera akazi wakoze kongereye imisi yo kubaho bibiri zivuga ngo imuheza marayika ngo amuha resitora nziza ngo marayika azana umutsima utase hamwe n'inyama ngo ararya aramubwira ngo Eliya we wikwisabira gupfa harasari wakazi inyuma harasari wakazi harasari wakazi mana aramubwira ngo washoje ariko ngiye kuguha resitora aramubwira ngo byukurye ngo imana ituma marayika ngo azana umutsima ararya ndarongera aranywa aramubwira ngo ngahe amaso ngeruwe ngo asubizamo imbaraga bivuga ngo iyo mpishi ngo ayigendere iminsi 40 n'amajoro 40 mana aramubwira ngo ugere ufate uracyafite akazi igituma akivuga ijambo ry'imana ry'ukuri ni uko inyuma yacu hari akazi mbere yacu hari akazi aho bayari yabatakiri imbere yacu hari akazi imbere hari akazi imbere hari akazi aho ba Samweli batakiri hariho ba Samweli imbere hari akazi mana aramubwira ngo ufate amavuta ngo wimikishe Yehu ngo azabe umwami wa Isirayeli hari akazi ba mama bwira mwera mwene so ngo harashariho akazi hariho nubwo ducitse intege kubera imbaraga z'isi ariko hariho akazi Hallelujah. Ndabwiriza umwanya muto cyane. Kuko ibyishimo ngize n'imbaraga urumva ndashobora kuvuga cyane. Ariko ndabararitse kugira ngo tujane. Nitzatugira amahirwe yo kumva ijambo ry'Imana tuzaturyigeraho. Imana ntiyotanga ijambo udafite impamvu yaryo. Bibiliya ivuga ngo kwimvura na sherege bitaza bipfa kumanukira ubusa. Ngo niko n'ijambo ryahita zipfa kuri tuba gusa uko shereje n'imvura bitazapfa kuba gusa ahubwo bishobora kuba intego ngo niko imana itatuma bagera vubayo kuba ijambo imana wikeneye muryipimeho muryipimeho hariho ibiyo bimwe binini n'ibindi bito za miruwari zo kwireberamo ijambo ry'imana niyo miruwari izireba umuntu wese akireba neza uko ameze turi setinge urishira kuwanya wipime wowe wenyine turavuga ijambo ry'Imana hejuru yo kuba mu mbaraga mu gihe cyawe gihe Imana yakugeneye utazi nanje ntazi ariko kwishiramo kuba umunyembaraga abatunzi barabishakisha kugira ngo batunge bagakorera amafaranga bakagenda ijoro bakagenda amanywa abandi bakarara bicaye kugira ngo utunge ntibiza byisana haba igitambo utanga ugatanga umwanya wawe ugatanga imbaraga zawe ukareka ibitotsi kuryamira ugahaguruka ugashakisha ubutunzi burashakishwa kandi bukaboneka haleluya ubwenge burashakishwa umwana muri mukubona ukuntu abana tubakubita umwana agakanguka mu bitotsi akana gatoya akaguteye imbabazi ukakuhagira mu maso ukakohereza mu mbeho ukakagenda katabishaka nawe ubwawe utabishaka hakiri kare kugira ngo ashake ubwenge buzamutunga hano mu isi ubwenge burashakishwa umwana akabuhiga akiri umwana muto kugeza abaye umuntu mukuru ubwenge ntibuza bwizana burashakishwa imbaraga z'umukristo nazo zirashakishwa imbaraga z'umukristo zisaba igitambo kira kitu kina gharama igitambo nta kintu kiza kizana ni ishano ariko ikintu kiza cyose kigira igitambo tiwe mu munyembaraga mu buryo bw'ubuzima bwa kiroho uzi uryama mu gitondo ukaryama nimugoroba ukaryama ijoro ryose ukaryama ku manywa ubaho mu buzima bwawe uzi urya iminsi yose
yaravuze umukozi w'Imana ngo kurya iminsi yose si cyaha ariko si byiza ku mukristo abantu bamwe ntibazabona babyumva kurya iminsi yose si bibi si cyaha ariko si byiza cyane so umuco w'abakristo kuwa mbere wariye kuwa kabiri wariye kandi iyo umuntu yariye azarya nyine nka gatatu ku munsi niko niko kurya neza bazi kurya neza baza barya gatatu breakfast lunch na supper umuntu utarwaye ufite ubuzima ufite n'umwanya kurya ni gatatu tekereza kurya kuva mu kwa mbere kugeza mu kwa 12 gatatu kuva ku munsi ukarya wose umuco wa Kristo biduha imbaraga zino ariko ikadufasha no kugira ubuzima bwiza ariko imbaraga za Kristo hariho bimwe biburaho tuzamurire data icubahiro nimba turi kumwe ngejeje hagati ngiye kurangiza muzamure namwe ba mama ko namwe abaririmbye mwaririmbye neza Imana ibaheze umugisha ndatangaza hari bazitatu nimara mvuga umwanya muto kandi ndavuga muto kubera ko numva ko ariko nyahawe tuzamurire data haleluya kuba umunyembaraga mu gihe cyawe birashoboka ko gukora imirimo myinshi idafite imbaraga ishobora kuba irangiye dufasha ubusa birashoboka ko tugumye kuba mu buzima bwo gukora ibintu bisanzwe by'idini ibyo muvuga butumwa wa mbere wa kabiri avuye kutubwira by'ubuzima busa nk'ubw'indyarya ndyarya kiza kinezeza gikomeye nuko mwijuri indyarya zose zizosigara ino kiza kinezeza ngashaka guhwera indyarya zose nta ndyarya izogera naha zizamaze isigara indyarya z'abagabo indyarya z'abagore indyarya z'abakobwa nta ndyarya nimwe izogera naha kuri porto bazosigara ino indyarya mwijuri tuzotarama igitaramo kitarimo indyarya igitaramo kitarimo indyarya ni umuntu uzivuga ngo ko turi kumwe tutari kumwe ko turaja mu ijuru n'ubu nyine ikibazo amatorero afite ni abantu guhagurukana ngo ko turaja mu ijuru tudahe tujaye usiwe mana mama ala kwende kishana baki nyuma usiwe mana mama anayesema twende kishana baki nyuma usiwe bana bawa matatu bana nasema te usiwe bana bawa matatu anayesema twende kishana baki kaza mwendo twende kaza mwendo twende ili tufike mbinguni mushira imirimo yabihakana kushayo imirimo n'isivuga kuruta amagambo imirimo n'imbuto twera bisa bivuga bikaruta amagambo iyo umuntu avuga ngo ko ndaja mu ijuru ndaharanira kushayo ariko imirimo ibihakana ubuhaye ubwira abantu ngo ko ndagenda ariko ugasubira inyuma manamba wa matatu abantu batazi manamba wa matatu urimo wowe mwishura ukagira ngo muri kumwe baza basigara kuri stage kuba mu mbaraga z'Imana mu gihe cyawe uzi cyangwa utazi ukaba umunyembaraga ukaba umuririmbyi mu gihe utazi Imana itoranyije mu gihe cyawe ukumva ko ugomba gushakisha imbaraga ko mutangiye kureba hirya ni mundebe hano abaririmbyi mundebe hano indirimbo z'abanyembaraga zazikiza abarwayi indirimbo z'abanyembaraga zazifasha imitima yashicitse intege ibabaye igataha ikomeye mutihanyaguye cyane abavuga butumwa b'abanyembaraga ntibisaba kuvuga umwanya munini kuba umunyembaraga mu gihe cyawe bibiliya yavuze ngo hahirwa abagufiteho imbaraga ubu nyine dufite kubera isi ihayigera ku musozo wayo yo kurangira hari abantu bafite imbaraga ziva ikuzimu zikamugaburira zikamwubakira inzu zikamuha amafaranga izo mbaraga zikabaho kandi nazo ni imbaraga ko murumva ko zoroshe
zive kuzimu abandi bafite izindi imbaraga biringiye zabo ariko bibiliya yavuze iyi ni zaburi ya bene kora aravuga ngo hahirwa bagufiteho imbaraga wowe mana tuzamurire data icyubahiro haleluya hahirwa abakristo hahirwa abatorero hahirwa abaririmbyi hahirwa abavugabutumwa bafite imbaraga bizeye biringiye zikomoka ku Uwiteka Imana hahirwa abantu bagufiteho imbaraga mana kuko imbaraga ziri hano hasi zirahari kandi nazo ni imbaraga ariko hahirwa abafite Uwiteka kuba imbaraga zabo Yesu amaze gukora imirimo yatumwe hano ku isi arangije imirimo yiwe yose muri iki gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa Injili zine Matayo Mariko na Luka na Yohana bivuga imirimo Yesu yakoze n'ibitangaza yagiye akora kandi injili zitatu zine zose zirasa usibye Yohana niwe ugira ibintu munani bitaba muri Mariko na Luka na Matayo ibintu munani gusa ariko ibindi byose bigenda bisa injili zagiye zivuga imirimo Yesu yakoze ariko kubaho kwitorero Bibiliya izibivuga igitabo cya historia igitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa nico kiza kivuga kubaho kwitorero Yesu amaze kurangiza imirimo ye agiye mu ijuru asezera abigishwa be arababwira ngo mugende buje I Galilaya ngo abariho murindira mwinjire mwicare mutuze mutegereze Bibiliya ivuga ngo bategereze ngo iminsi 120 bategereje isezerano ry'Imana kugira ngo umukaze abahe imbaraga iminsi 120 bicara mu nzu baratuza barategereza Bibiliya ivuga ngo umunsi wa Pentecost ugeze ngo bose bavuga ku ndimi bose ngo wahabwa imbaraga zo kuvuga ku ndimi niwe munsi ngo Petero wari wabamunya ngo umunsi bafata Yesu ngo yihakana Yesu ku mugaragaro kandi Yesu yari yamubwiye ngo isaki parari uranyihakana ngo kuko yaratarambara imbaraga aramwihakana ariko Pentekoste amaze kwambara imbaraga Bibiliya zivuga ngo avuga disikuru yiwe aravuga ngo uyu mugabo izi ngibi zatewe ngo na wa mugabo mwaraye mwishi Bibiliya zivuga ngo kubera imbaraga yabivuganye amaze kwambara imbaraga ngo hakira abantu 300 barakira barakizwa kandi muzahabwa imbaraga mwuka w'Imana nabamanukira nibwo muzaba abagabo bakompanya Yudaya I Samariya I Yerusalemu kugeza ku mpera y'isi kandi muzaba abagabo bo kumpanya igihe muzamara kuba mufite imbaraga dushakishe gukora mu gihe tutazi ko dukorana imbaraga kuko Imana ije gukoresha abantu ibikomeye izireba abanyembaraga kabisa itorero ryo kwizera rika kubona icyizere rikaguhishingana ariko utari umunyembaraga Imana tuzo gukoresha ibikomeye uzoga umukore mu itorero ariko tuzambara imbaraga zo gukora ibitangaza ngo gere ku bikomeye Yesu yabwiye abigishwa baravuga ngo nje koze igihe gito kuko Yesu yakoze imyaka 3 gusa aravuga ngo abasanyizera ngo nzoba imbaraga zo gukora ibirutu byo nje nakoze ibyo Yesu yakoze ni ibintu bito kwandika ariko aravuga ngo kubera ko bukoze mu gihe gito mwebwe abasanyizera nyuma ngo nzaba imbaraga zo gukora ibirutu byo Yesu yakoze nico gituma igicucu cy'abakozi b'Imana cyari kiza gikiza abarwayi haleluya Imana itoranya Mose ngo kubera imbaraga yari imubonyemo n'ubushobozi imutoranya mu gihe gikomeye igihe abaheburayo bari mu buretwa bw'abanyegiputa habaho itegeko rikomeye rivuga ngo umwana wese w'umuhungu w'umunyama w'umuheburayo nazo zavuka zafa Mose bavuka muri icyo gihe gikomeye ariko ngo Imana ihanye n'ubwenge kubera iyi Imana igufiteho umuganda izi gucica mu bihe biri hejuru ariko ikakurinda ngo imuhe ubwenge ngo yitegereze ubwiza bwa Mose n'igihe avutse ngo amonsa amezi atatu ngo ashire ngo amwubakire agaseke aragatengeneza ngo arakubaka ngo amaragasasamo ibintu byiza bishushe ngo agahomesha ubushishi budatuma amazi yinjira ngo agaha umwana ngo arakajana agashira ahantu ku mazi aho watoshakira ariko ngo kubera umuteguro w'Imana
Hallelujah. Ukubera umutegura w'Imana ngo umukobwa wa Farawo aza yihagiri ngo arakabona. Wakabonye ngo yihutira kurebamo. Washike ngo abona harimo akana kagahungu kamutera imbabazi kubera umugambi w'Imana. Aragenda ngo arakajanageje kakana kagahungu bakarerera ibwami imyaka 40 irangiye ngo kubera ikimana yari namugize cyo ngo yumva kiburi kitakatifu. Hari abantu bazabicana kubera ubugome n'abandi bazabica kiburi kitakatifu bazabica ibintu bitameze neza. Kiburi kitakatifu ugira muzamukana yica umunyagiputa ngo amare, ariko kubera umugambi w'Imana arahunga yumva abuze umutekano arahungira Imediyani. Amaze kugerayo ngo yibagirwa amashuri yize. Igihe cyose wumva kuri umunyacubahiro ukumva ko ufite ubushobozi n'ubuhanga ukumva ko ufite ubutware bwo gukorera Imana, Imana tizi gukoresha. Imana yanga kumukoresha akiva muri Egiputa ngo arabanza amara indi myaka 40 ngo ari umwungeri w'intama aragira intama ngo yibagirwa amashuri yize kwa Farawo. Yibagirwa icubahiro, yibagirwa ubwenge busanzwe n'ubumenyi yari afite kugira ngo atazoja kwirata kubo ayoboye. Bibiliya yambwiye ngo umunsi umwe aragiye intama ngo abone igihuru giha kigurumana, ngo amaze kubona igihuru giha kigurumana ngo aragenda ngo arakireba ngo akigezeho ngo yumvijwe. Ndamubwira ngo ahugeze nahera kwetura inkweto zawe. Ahugeze nahera. Nimba ukeneye kugera kure no kubona imbaraga z'Imana, uza wicara utunganyije ubuzima bwawe. Ntacupfa n'Imana, ntacupfa n'abagenzi bawe. Ntacupfa n'Imana, ntacupfa n'abagenzi bawe. Abantu bari mu kugenda bikoreye abandi. Umuntu akikorera umuntu akamurarana akamuzukana ukaza umuryamana. Iyo umukristo ari mu rugero rwiza, haleluya, iyo umukristo ari mu rugero rwiza aba afite umurongo uzamuka imbere y'Imana no kugera kuri we. Iyo umukristo abanye n'abandi bantu neza, hari umusitari muremure munini utambika urya n'uduhuza n'abandi bene data. Imana rero itwita abanyembaraga ikaduha imbaraga. Iyo ibona imbere yacu ntacu dupfa n'Imana dufite umurongo ugenda neza uva ku Mana ukatugeraho, igasubira kandi ikabona umurongo uva ku bandi, ku baturanyi, ku bantu bo muri karitsiye, abo tubana mu itorero bene uko. Imana icyo gihe iziduha imbaraga. Haleluya. Imana igira Mose iramubwira ngo Mose ahugeze kwetura inkweto ngo yihutira kwambura inkweto kugira ngo arebe. Arapfukama arareba ngo ijwi riramubwira ngo Mose ni wowe mbonye uje gukiza ubwoko bw'Isirayeli muri Egiputa. Ngo yari azi imbaraga za Egiputa, yari azi Farawo. Aravuga ngo se Abisirayeli ni iki ishobora kubakirisha? Aramubwira ngo icufite niko ufite mu ntoki. Aramubwira ngo ufite inkoni. Aramubwira ngo icufite nicyo uzakoresha ibitangaza. Ubundi uyu muntu yizeye Imana tubisaba impano zikomeye, tubisaba n'ibintu mutekereza ko ari byo bikomeye. Imana izikoresha impano yaguhaye. Impano yaguhaye ni izakora ibitangaza. Mbese Imana icyubahiro. Haleluya. Ndamubwira ngo genda ngo ujane iyo nkoni niza izakura Abisirayeli, niza abashoro, niza nakemura ikibazo cyo muri Egiputa n'ubushobozi bwa Egiputa. Aragenda agera Imana aramubwira ngo abwira Imana ngo se ninshikayo, ndabwira Imana ngo se ndinde kuko tiyakuriye mu Baheburayo, ndayibwira ngo ninde watumye. Aramubwira ngo ugende ubabwire ngo Imana yabasogokuruza abantu amanukana inkoni muri Egiputa, amanukana inkoni ngo amare kugerayo. Aragenda ngo abwira Farawo ngo Imana y'Abaheburayo yambwiye ngo barekure baje gukorera Imana. Aramureba amuca amazi, niko hano baza bavuga ngo ni ukumuca amazi. Amuca amazi ndetse afata abantu basa nk'abamwigijeyo nabi, basa nk'abamukubita mu gitondo kare kare. Amaze akora agahunda, perezida ati cyubahiro, akora agahunda ngo azinduka mu gitondo kare ngo afata ya nkoni ngo ayitunga ku mazi, ku nyanja, ku ruzi. Ngo inzuzi zose zo muri Egiputa amazi ari mu matanka, ari mu marobine, ari mu majerekani, amazi yose, amazi yo kunywa, amazi yo koga, inyanja zose zihinduka amaraso kubera imbaraga z'Imana
zari mu nkoni ya Mose. Kubera imbaraga zari mu nkoni ya Mose. Imana izo gukoresha ibitangaza. Nimba wemeye kwitandukanya n'izo utekereza ko ari byo bifite umumaro inaha, ukemera gushaka mu maso y'Imana no kuyegera. Imbaraga tubabwira ni imbaraga z'izindi mbaraga. Ni imbaraga zifite ubushobozi burenze izo dutekereza hano. Ariko ngo atarakora ibitangaza, abwira Imana ngo se niki kimbwira ko ishoboye. Ngo arabanza arayiterera. Imana aramubwira ngo banza uyiterere. Ngo ayitereye imbere ya Farawo. Ngo ibizuka. Ngo ibara ku bizuka. Bwana sifuwe. Murenge mfata muhamagara abagabo babiri b'abarozi ba mbere. Abarozi ba mbere. Apana babarozi bino. Abo barozi bino nabuzukuruza. Biriya. Abarozi ba mbere batangaga umusoro muri leta. Bari bazwi. Yana na yambura. Ngo bababwira Farawo ngo iyuza akatwigukangisha. Tuzi ko turi hano. Tuzi imbaraga zacu. Tuzi imbaraga dufite. Ngo bamagenda bazana n'abizabo. Inzoka. Ubundi abapfumu barangwa n'inzoka. N'uburozi bukomeye buza gukora mu nzoka kubera uburangi. Birashoboka ko ari cyo gituma Imana yari yabitekereje kugira ngo inkoni ya Mose ibe inzoka. Imaze kuba inzoka. Bibiliya ivuga ngo Imana izikora icecetse. Ngo ikimura imisozi ibiteye ubwoba bimeze nk'imisozi ngo ikabyimura abantu bose batanu abantu bose bacecetse muhandi hakabura umuntu n'umwe ubwira Imana ngo se ikini gikukoze abamarayika mu ijuru ngo ntiyagire umuntu yikoma mu nkokora ngo ayibwire ngo se ukoze iki abantu bose ngo bakavuga ngo ni wowe ukwiriye Imana. Imana izayimura imisozi ibiteye ubwoba n'inyanja ibiremereye si kirekire isibyimura bikigirayo bicecetse inzoka yayane na yambura ngo basi kubitaho umwe akurutaho iyiwe undi akurutaho iyiwe amaze ngo inzoka ya Mose irazitora ntiyazitoreye muri silansi ntiyazitoye ihayishaganye kuko imbaraga z'Imana zirudura imisozi n'ibikomeye muri silansi igihe abisi batekereza ko bafite ibikomeye bafite n'ibyo biringiye bigaragara amaso y'umubiri imbaraga z'Imana iyo zamanutse zazimura imisozi n'inyanja inkoni ya Mose itora inkoni ya yambure itora inzoka ya aba bandi b'ibihumbe bari biringiye imbaraga zabo zikubiye mu nzoka irazimira. Filime sinzi nimba atari abazungu batuhimbiye muka Farawo ubwe ni bo bagize ubwoba aya mahunga kuko imbaraga bari bazi muri Egiputa bari bazi imbaraga za yane na yambure bari bazi ko nta yindi nzoka nta bundi bushobozi bafite bukomeye babona inzoka ya Mose barusha imbaraga. Haleluya. Iruhande rwawe n'imbere yawe hariho imbaraga ziruta izo utekereza zikurwanya. Hari imbaraga utekereza ko nzo zireka zagukoranije igihe kirekire. Hari imbaraga asifiwe baba wetu. Hari imbaraga zikwibitseho kandi izo mbaraga ngo ziba mu bagaragu bayo. Umunsi wa mbere amazi aba amaraso. Abanyegiputa ntibatekereza ngo bavuge ngo izi mbaraga ni gute. Barikomeza. Hari umwanditsi wanditse aravuga ngo Imana ngo yari yapanze ibihano icumi ngo kubera ibigirwamana icumi zari zaratumbagiye birubakwa muri Egiputa ngo Imana ikemera kuzicisha ibihano icumi. Mose yari kubita igihano kimwe ikigirwamana kigapfa kugeza ku za nyuma. Imana ibwiye Mose ngo nzonangira Farawo umutima kugeza igihe mara ibigirwamana. Kigirwamana cya mbere amaze amaze guhinduka amaraso kirapfa. Arongera kandi ngo inkoni ayitunga ku mukungugu. Umukungugu wose ibikeri birasimbagurika. Ibikeri murabyumva. Ibikeri birasimba mu mazu, birasimba muri za ofisi zose, zirasimbagurika gusa hanze mu mihanda birasimba. Ibikeri byavuye mu nkoni ya Mose. Ikigirwamana cya kabiri kirapfa. Icya gatatu ngo arongera atunga kandi mu gitondo. Kandi yageze atunga gutyo ngo yagiye akababwira ngo nimureke ubwoko bw'Imana igihe kirageze baje kunkorera. Farawo ngo arinangira arababwira ngo se baraje gukora iki cyangwa hazagenda abantu bameze gute. Araruhagera aho yemera ngo basige abantu batoye urubyiruko basige n'ubutunzi abakuze bagende.
Musara mugira ngo habe n'inkaranobe ntayo tuzasiga muri Egiputa habe n'inkaranobe ntayo tuzasiga tuzojana abantu bacu bose n'ibintu zacu zose abiseye imana biringiye Kristo binjiye muri Kristo n'ubutunzi bwabo n'abana babo n'ababyeyi babo kwibukana yingo kandi tukibuka habona kigirwamana cya gatatu inda ziraba abantu bose barishimagura inda ziraba apana inda bene ngo batoye inda zibiri zitatu igihugu cyose kibinda abaturage bose bafatwa n'inda abagira umwanda n'abagira isuku bafatwa n'inda abantu bose barishimagura abayofise barishimagura abacirise barishimagura inda ziraba mu gihugu cyose kigirwamana cya gatatu kirafa ariko muri bo ngo ntibumve arongera kandi imbaraga zari mu kwa ya Mose ngo ayikubita hasi ngo baterwa n'ibibugu ibibugu birabarya birabarya bijya abantu bose biratera birinjira mu mazu birinjira hanze abantu bose barirwa n'ibibugu kigirwamana cyaka ni kiba kirapfuye icya gatanu ngo baterwa na muryama icya gatandatu ngo hatera ibisebe abantu bose barwara ibisebe ibisebe icya karindwi haba urubura imvura iragwa hagwa urubura rwica imyaka rwica ibintu zose igihano cy'Imana kiva mu mbaraga z'inkoni ya Mose haleluya icya munani ngo hatera inzige zose yagaza zinduka mu gitondo akamubwira ngo barekure yinangira agakora gahunda imwe ya gahunda imwe igatera icyago gifatika kigaragara kikababaza abantu bose hagafika ikigirwamana icyakene ngo haba umwijima bene ujya gukoraho umuntu akaza yamagonga ahagaze umwijima wa wundi wo gukoraho nibiri zivuga imyijima ibiri ikomeye yabaye umwijima wabaye muri Egiputa izuba rihaye riva ku manywa umwijima ngo uraba umwijima wo gukoraho ukawukoraho ukumva ariko tugifatika undi mwijima wabaye Yesu amaze gucikana kugira ngo Imana yereke ko abamwishe ari Imana ari Yesu Kristo ari Imana ngo habaho umwijima wa wundi ugikorwaho duheze Imana icyubahiro haleluya Bwana sifiwe sana icyanyuma ngo hapfa abana bose b'imfura abana bose b'imfura bo muri Egiputa barapfa amatungo yose y'imfura arapfa ibintu bisimba birapfa inyamaswa zirapfa ikintu cyose cy'imfura kirapfa abanyegiputa babwira Farawo ngo barekure bagende ngo ni urutoki rw'Imana arabarekura ngo amaze kubarekura kubera imbaraga zari muri yankoni ngo bagera ku nyanja itukura abisiraheli ngo bavugirize induru rimwe ngo bibagirwa amaboko yakuye abanyegiputa yabakuye muri Egiputa ngo baririra rimwe baboroga baravuga ngo se muri Egiputa ntamva zabaganyo ngo kuko barebye ingabo za Farawo zibakurikiye ngo babona n'inyanja babona hefa n'ubutayu haruguru ngo ni imisozi ngo babura aho berekera ariko kubera imbaraga z'Imana zari mu nkoni ya Mose bibiri zivuga ngo Mose ngo ayumva kubaranyika kw'abantu ngo bwira Imana ngo abantu bavugishe induru kandi Imana yamubwira ngo ntumbase bose we tunga inkoni gusa Imana ngo yumva icyo Imana imubwiye ngo atunge inkoni amaze gutunga inkoni inyanja gucikamo kabiri imaze gucikamo kabiri imbaraga zicamo inyanja zikomeye ntabwo ari imbaraga bene zisanzwe zina amaze gucikamo inyanja ngo barambuka uwanyuma kuko bayobagwaga n'inkingi y'igicuni y'umuriro ngo uwanyuma yambutse wa Farawo wa mbere abarinjiyemo Imana ngo ikora ikintu gikomeye kugira ngo yerekeye Egiputa ko ntakiri cyo ireka umuntu wa mbere wari ufite igare rya mbere ngo yinjiramo aje kwambuka ngo irinda n'uwanyuma iregera kuva ku igare ry'uwa mbere irabegeranya amaze ngo arakururuka wari uyoboye urugamba arababwira ngo Imana yabo kandi yatabaye ariko ngo ntibicuza ngo bisubize inyuma bose ngo binjiramo abanyagiputa barapfa barashira n'amagare yabo arangirira mu nyanja itukura duheze Imana icyubahiro asifiwe haleluya haleluya imbaraga z'Imana zazitabara zikimura ibitekerezwa ko arizo bikomeye bigaragara mu maso y'umubiri Imana izodukoresha ibikomeye igihe twumva ko dushakisha imbaraga z'Imana zikaba muri twe zikaba mu bwenge bwacu zikaba mu buzima bwacu zikaba mu miryango yacu zikaba mu magambo yacu ibyo twatura n'ibyo tuvuga n'ibyo dukora Imana izodukoresha ibikomeye
gukora igihe kirekire tukarama igihe kirekire tugakora imirimo itarimo imbaraga iyo mirimo ntacu zihindura ivuga butumwa itarimo imbaraga ntizarihindura indirimbo zitarimo imbaraga ntizazihindura amasengesho atarimo imbaraga azaba amasengesho y'abanyedini ariko umurimo wacu dukora mu gihe cyacu dushakishe gukorana imbaraga iyo umuntu yakoranye imbaraga azasigira abandi inyuma bakabona ko akandagira ubu dufite abakristo kubera gukora ntambaraga ntiwamenya aho yaciye n'aho yabaye azatambuka bikaba birarangiye ariko abanyembaraga baza basiga inzira bagasiga ikirari abandi bagakurikiraho duheze imana icyubahiro haleluya muzahabwa imbaraga umwuka w'imana n'abamarukira nibwo muzaba abagabo nyabagabo bo guhamya ibyimana nimba dutekereza ko imirimo yindi dukora ino ishobora kugusaba imbaraga ibyimana si byo byokorwa hatarimo imbaraga shakisha imbaraga ube umunyembaraga iyo umuntu atabaye umunyembaraga satani zimwitiza gukoresha ikamukoresha mu buryo atazi iyo umuntu yashyiriwe imbaraga akabaho mu buzima bw'umukristo nubwo wowe nk'amezi ukaza uterana buri munsi ariko utari umunyembaraga satani zikwitiza ukaba umunyarugambo ukaba umunyarugambo ukaba uwa mbere ukaba uwa mbere satani zikwitiza ikagukoresha ibyo ishaka ubuzima bwa gikristo imana dukeneye kuba mu mbaraga mu mbaraga kandi imbaraga imana dukeneyemo ni imbaraga tugomba gushaka tuzishakiye mu ijambo ryayo tukazishakisha kuba mu buzima bwegereye gushorera imizi muri kristo tukazishakisha kuba mu buzima bw'abanyamasengesho amasengesho abantu bose b'abanyedini abafarisayo n'abasadukayo bavuye mu gukumenya kubahiriza amategeko ariko bikuramo gusenga no kubahiriza gukurikiza ijambo ry'imana rivuga kubaha amategeko y'imana iyo umuntu yageze muri urwo rwego azaba umufarisayo umufarisayo azavuga ibintu adakora akabwira abantu ibyo adafite mu mutima iyo umuntu yabuze imbaraga imbaraga z'imana zikava muri we agira intambwe icyenda azatera asubira inyuma kandi uteye intambwe icyenda usubira inyuma mu buzima bwa gikristo wowe wagiye kure n'imana iyo umuntu yabaye mu buzima ukaba ugakora imirimo myinshi ugatinda mu itorero ariko ukabikora nta mbaraga ziri muri wewe ziri mu mutima wawe wokora imirimo myinshi ariko ubuzima bwawe buza bugenda bwigirayo kandi umukristo yagenda ategera imana mu buzima bwe azagenda ashira ubwenge akaruha ubwenge bugashira akazanirwa gutandukanya ijoro n'amanywa nicyo gituma muzamubona umuntu mukuru akora ibintu abana batokora ukamenyera ibintu ugakora ibintu abana batokora abana b'imyaka 15 batokora ukabikora ufite imyaka 50 no kuba mu buzima budafite imbaraga ukaba mu itorero utagira imbaraga mu buzima bwawe ukaba umunyedini uzuge hari intambwe uzugenda utera intambwe 8 ziri hano intambwe ya mbere ituma umuntu agenda asubira inyuma iyo utinjiye mu mbaraga z'imana satani gashaka kugukoresha ntiziza gusa umunsi umwe gukoresha izibanze gusa ikagutera intege nke ukagenda usubira inyuma ku kintu kimwe intambwe imwe zibiri n'intambwe 9 ndavuga intambwe 8 ya mbere iyo umuntu atakoze umurimo w'imana mu muhamagaro w'iyo ngo akorane imbaraga ukugenda usubira inyuma icya mbere kiza kikubaho ngo ni ugusuzugura ibintu byakugiriraga akamaro mu buzima wari uhari ukiri mu mbaraga ukagenda ibisuzugura kwanegereje nko kwirega nimba wavuganye n'umuntu nabi nimba wagambanye gutekereza guca bugufi ukabwira imana ngo aha hantu sinyakoze neza kuba imbere y'imana gusuzugura ibyakugiriraga akamaro mu gihe wari mu mbaraga duto asifiwe icya kabiri ni ukwiyibagiza ko urubanza ruriho nyuma y'ubu buzima iyo umukristo yabaye mu buzima bwo gukora ntambaraga aza yiyibagiza ko inyuma y'ibi hari urubanza kandi iyo mubona dusirimba cyane mukabona turirimba cyane mukabona tuvuga ubutumwa twihanukiriye urubanza ntiruba ruri kure ruba ruri hano hafi yacu nicyo gituma uyu muvuga butumwa bwiriza uzi utunga urutoki gutya ururundi rukakuzaho ntimuruzi ko mpangira gutya ururundi ko ruranzaho
uzumenya ngo nubwo uhayo uhagaze kugatuti uhayo uririmba uhayo uvuga ijambo ry'Imana hariho urubanza Satani ntaka kwibagize ko hari urubanza urubanza rubahari tribunal ya Nsambe niko Frere Patrice yaririmbye tribunal ya Nsambe irahari tiyomarwa n'amafaranga nta uzoturira hariho urubanza kandi ngo rubanza ruzogera ku mugabo rugere ku mugore rugere ku mwana rugere ku batunzi rugere ku banyabwenge rugere ku bakomeye urubanza rw'Imana rubahari iyo umukristo amaze kuba mu ntege nk'igihe kirekire aza yibagizwa ko Satani zinibagiza ko nta rubanza ruhari nawe ubwiwe akabyibagiza ko nta rubanza ruhari Pahoro yandikiye Timoteyo Abaroma igice 18 umurongo wa mbere aravuga ngo nuko rero abari muri Kristo Yesu ngo tateka bazakirwa kuko itegeko ry'umukobwa ubwingo ngo ryambati atoga ibyaha n'urupfu hari urubanza ariko bazo kwirubanza ni abantu bishyuye muri Yesu Kristo Satani ntaka kubeshya uzutekereza kubeza kubeshya ngo wumve ko nta rubanza ruhari urubanza ruhari abazora ku rubanza n'abizeye amaraso ya Yesu Kristo bakaba muri Kristo hari umwanditsi wanditse aravuga ngo ibiduhiga byinshi no gukira urubanza aravuga ngo umukristo wese uri muri Kristo Yesu ngo ameze nk'umuntu ukakujya kwihanza irihishe mu ishupa ihanze inkoko izi zishaka kurirya inyoni zishaka kurirya ariko iyo uri mu ishupa ziza zidondomora ku ishupa abari muri Kristo Yesu ntateka bazakirwa nta rubanza ruzabatsinda uzabibuka ko hari urubanza ikindi iyo umuntu ashaka gusubira inyuma ngo aza yibagirwa gukora ibimukwiriye nko gusoma bibiliya neno la Mungu nko gusoma bibiliya ukibagirwa Satani akakwibagiza gukora ibigukwiriye gusoma bibiliya ubundi gusoma bibiliya ni itegeko ni itegeko umukristo udasoma bibiliya ntaho wakura imbaraga zo gukora umurimo w'Imana iyo umuntu yagize mu ntege nke akaba umunyantege nke akavamo mbaraga ngo aza yibagirwa gukora ibimukwiriye ko gusoma ijambo ry'Imana no gusenga icyakane asifiwe ngo umuntu yari mu ntege nke ngo azaba aza akunda amacakubiri twebwe ubu nyine si amacakubiri ndagira ngo ni nk'amacagutatu cyangwa amacakune amacakune amacagutanu zasiye amacakubiri Bibiliya ivuga ngo igihe itorero ryagize imbaraga Imana ngo yongerera abakiza mu itorero ngo ni igihe intumwa zagize ubumwe zirakundana ngo bageraho baburane umukene tubamubenye umukene muri bo ngo bagire ubumwe barakundana baregerana ngo itorero rigire imbaraga itorero ry'itumwa ngo abantu barakizwa barongereka kubera urukundo no gukorera mu bumwe Imana iyo itorero riri mu bumwe Imana ntisitereka bamarayika isimanuka Imana izimanuka gukora ibitangaza ubumwe itonga Imana dukeneye mu buzima bwo kuba mu bumwe tukaba mu bumwe kubera amacakubiri kubera abantu ugenda batera intambwe zo gusubira inyuma bakunda amacakubiri iyo muri korali hivura gusa umuntu umwe iwacu turamugira na irobe mu itorero rimwe haba umugabo umwe iyo yabonye umukristo ufite amafuti aza yabamwisheshesha niwe uzi ubishuti kubera gukunda amacakubiri akunda amacakubiri yanga ubumwe iyo mu ikanisa hari uramushona umwe uzamubona yataye ibiro yabuze icyo akora gukunda amacakubiri iyo umuntu ageze mu ntambwe ya kane yitege nke yo gusubira inyuma aza akunda amacakubiri agakunda ngo korara iteze ngo amacakubiri kinamama ziteze ngo amacakubiri atera urugambo mu bayobozi amacakubiri ubugeze ku ntambwe ya kane yo gusubira inyuma ntambwe ya kane yo gusubira inyuma ni ntambwe yo gutera amacakubiri nyasomye agatabo kamwe kanyereka hejuru y'imbaraga z'ubumwe ako gatabo karambwira ngo iyo abakristo ngo hari intare ngo yahoraga yifuza inka zitatu zabaga ku musozi ngo ikicara yifuza kuzirya ariko ngo kubera ubumwe za nka zahoraga zegeranyije inka zitatu amahembe atandatu ngo intare yazibona kandi intare ni ikintu gikomeye cyane ngo igatinya amahembe atandatu ubumwe kwegerana kwa za nka
igahora yifuza zanka igahora zifuza igahora zifuza bukeye ngo umunsi umwe ngo intarirazira zihenda henda ikura mwimwe iragendera yigira imara irasubirira garuka ntare ntamba bazigira irasubirazira iyindi iyindi zirashira kwa zitatu satan adashaka kugira ngo aturwanye adufate iyo yadutandukanyije mu macakubiri ariko kuko imbaraga z'abakristo ari imbaraga cuma uno wa cuma abakristo baza batyazanye ubwabo iyo bahuye ubwabo haleluya uzofate imbabura ihaye yaka cyane ukuremo ikara rimwe yambabura yafashwe cyane ukuremo ikara rimwe urushire ku ruhande mu minota 10 uzosanga rya kara ryazimye ni ku imbaraga z'abakristo tugomba kuguma mu bumwe tukaguma mu bumwe ubumwe ni imbaraga z'itorero itorero imana dukeneye mu mbaraga zo kudukoresha ibitangaza igihe twumva ko turi bumwe kandi ubumwe iyo buhari tubwira ngo itegeke nziza zihari ariko uyu muntu ashaka ubumwe mu buzima bwa gikristo uzumenye itegeke zanje ukamenya ko nawe kuzumenya ko nawe uzifite iyo umuntu aje kunanirwa azayicara areba itegeke za bagenzi babo akicara no munzane wo gupima nakazigiriza itegeke nawe ufite itegeke zawe kubera iyo mpamvu muzamureka turwanira ubumwe intege ufite n'izindi udafite n'izindi udafite tuzobona umuntu nka marayika iyo turi mu mubiri tuba tugomba kuba dufite intege nke ariko kandi ntukaze uha agaciro intege nke zanje uzureba imbaraga asifiwe intambwe ya kane bakunda amacakubiri intambwe ya gatanu ngo baza batangira gukwepa amateraniro hari bamwe bavuye mu gatatu batagiterana kandi ntacu bamutwaye ngo njewe singikunda ngo gatatu gutarama abandi basigariye ku cumweru mu gitondo nabwo bakererewe intambwe ya gatanu yo gusubira inyuma ngo abantu baza batangira gukwepa amateraniro kuyahunga nubona kuraryama ukabyuka ukumva wuguma kuzungurutsa mu nzu no kuguma kwigira uko ushaka ukumva nta toba yo mu mutima cyangwa inyota y'amateraniro mu buzima bwawe uzabugeze mu ntambwe ya gatanu yo gusubira inyuma washize imbaraga ugeze mu ntambwe ya gatanu aho wagenda usubira inyuma intambwe ya gatandatu uza utangira kwegera bisi urungano rwawe inshuti zawe n'abanyakabari ni abantu bamwe badashobotse hano muri karitsiye niba uzugira inshuti ngo aza atangira kwiyegereza abantu bisi abo basenganye kera abo batangizanyije korari ntitabiyegereze atangira ngo atangira kwiyegereza inshuti z'isi intambwe ya karindwi ngo batangira kwiyibagiza ko hari urupfu ukumva uzobaho iteka tutekereze ko wopfa nyuma yo gupfa ubuzima bwawe bukaba burarangiye kandi umuntu ategura ubuzima bwe bwo kubaho mbere yo gupfa ukiriho iyo umuntu ageze mu ntambwe ya karindwi yo gusubira inyuma biza bikwibagiza ko hariho gupfa intambwe ya munani ngo batangira gukinisha ibyaha bito bito ku mugaragaro ibyaha bito bito ku mugaragaro amaryoga akabije amaryoga akabije buriya bibiliya ntiyemera samara abakristo imbaraga birashoboka ko utokora icyaha ariko kuryogora cyane biza bimara imbaraga bikamara umukristo imbaraga haleluya kuba mu mbaraga mu gihe cyawe kugira ngo utimize cyangwa se ukoreshe impano Imana yaguhaye kugira ngo Imana igukoreshe ibyo gutsinda isi ubu nyine satani n'abadayimoni hari sisiteme y'isi ihari kandi ifite abayoboke n'abantu bayishoyemo imbaraga n'ubwenge ariko kugira ngo dukope sisiteme kugira ngo dukope imbaraga zitekereza ko zikomeye muri iyi si twambara imbaraga zimira izindi mbaraga ni ugusengera ni ugusenga tukongera tugasenga tugasoma ijambo ry'imana tukongera tukarisoma tukaza gusoma ijambo ry'imana nk'abantu bashaka ibitotsi bamwe bazasoma bibiliya kubera ko babuze ibitotsi ni ugusoma ijambo ry'imana no gusenga no gushakisha kubana n'imana mu buzima bwa gikristo ndetse no kubana n'abandi bantu bose amahoro
impano zikomeye ariko tukazikora mu buryo bw'ubwaritirije bw'idini imirimo yose dukora tudafite imbaraga zo kubasha kumira izindi imbaraga iyi mirimo ni y'idini ubukristo bwacu buzomenengana kugira ngo dutabuke abandi bahaye bago kubera ko twampaye imbaraga zidasanzwe umukristo agomba gushakisha kuba mu bihe wenyine ubwiwe agomba kwambara imbaraga zimira izindi imbaraga imbaraga zirashakwa bene data Haleluya. Ufite imbaraga ki wishingikirije imbaraga zawe zishoye mu yihe misi kugira ngo tugire imbaraga no gushora imizi muri Kristo Yesu tugashora imbaraga ku Mana tugakunda Imana tukizera Imana tukabana n'Imana tugashakisha kwegerana n'Imana ibihe ntibidutandukanye ibyo ducamo ntibidutandukanye tugashakisha kubana n'Imana kwegera Imana dukoresheje imbaraga nimba amafaranga aboneka kubera ko twagize umwete wo kuyashaka imbaraga z'Imana zizaba muri wewe kuko wagize kugize umwete wo gushaka imbaraga z'Imana birababaje cyane kubona umukristo mu itorero utuye igihe kirekire ariko akaba hadafite imbaraga birababaje icyo gihe Satani azayitiza abantu akabakoresha ibintu ashaka abandi aho kwera imbuto zikwiranya bizeye cyangwa bihanye bakera imbuto mbi kandi bari mu murimo w'Imana kandi bari mu itorero bataraguye batarahangutse ariko mu buzima bwabo bakananirwa kwera imbuto zikwiriye ni ukubera ko imizi yabo batayishoye ngo imbaraga zabo bazishore muri Kristo Yesu imbuto twera zivana n'aho twashoye imizi imbaraga tubona muri Kristo Yesu zivana n'imbaraga twakoresheje mu gushaka Imana icyakora muzahabwa imbaraga mwuka w'Imana nabamanukira mwuka wera azamanuka mu mitima y'abakristo bihanye bakizera Yesu nk'umwami n'umukiza Imana dukeneye kudukoresha ibikomeye igihe twabashe kumenya gusobanukirwa ko twambaye imbaraga z'Imana tugashakisha imbaraga z'Imana uko dushaka ubutunzi uko dushaka ubwenge dushakishe kwambara imbaraga z'Imana aba Bibiliya ivuga bintwari bakoze ibikomeye bose ni abantu bahaguse gushaka mu maso y'Imana Bibiliya ivuga ngo bose wegezaje ku musozi akamara iminsi 40 aryama ku musozi ba Petero babonye imbaraga z'Imana kubera ko babashije kuba mu bihe byo gushaka imbaraga z'Imana imbaraga z'Imana zirashakwa tukiri muri uyu mubiri dufite ubwenge dufite tukiri muri isi dushakisha kuba mu mbaraga z'Imana abakristo itorero ruzajanwa zizogenda kuba kristo bambaye imbaraga z'Imana Satani aduteza intambara zikomeye kugira ngo twake imbaraga z'Imana uzemere kurara nta amafaranga ariko ntukemere kurara utari mu mbaraga z'Imana kuko igihe cyose umukristo araye ku musozi utari mu mbaraga z'Imana Satani zigukoresha Satani zigenda ishakisha abantu bose batangiye neza bagira amaherezo mabi ni abantu batinze iruhande rw'Imana ariko ntibambara imbaraga z'Imana iki ni igihe rero cyo gushakisha kuba mu mbaraga z'Imana kugira ngo Satani n'abadayimoni n'isi tubasha kuyitsinda itorero abambaye imbaraga z'Imana nibo bazagenda mu ijuru turarangije bene data ubuzima bwawe wizeye ko izihe imbaraga imisi yawe ushinze hehe imisi umaze urayizi ariko imisi usigaje turizi kandi Imana Bibiliya ivuga ngo umuntu wese Imana yagiye imuheza icyo gukora Bibiliya ivuga ngo umuntu wari ugiye kuzindukira mu kindi gihugu ngo afate talanto zitatu umwe ngo amuhaze zitanu undi ngo amuhaze zibiri undi amuheze imwe haleluya uwaze itanu ngo arazicuruza ziba zibicumi urazire ngo arazicuruza ziba zine uwimwe ngo aragenda arayicukura arayimbira arayihisha araryama arasinzira nyiri talanto ngo azindukurutse ngo ahamagara ba bantu bose uwaze itanu ngo atanga raporo ko zitanu yazigenzuyemo zindi zitanu zibicumi uwasiri ngo atanga raporo y'uko yakoresheje italanto zibiri ziba zine uwimwe aravuga ngo namenye ko uri umukozi w'umunyamwaka utaramenye gucuruza utaramenye gukoresha imbaraga kugira ngo abashe kuzaza umusaruro impano yiwe italanto n'impano imana yaguhaye rika rero yavuze ijambo rikomeye aravuga ngo nta muntu n'umwe imana yahamagaye ngo abe umudeseriteri mu itorero
mu myaka yawe mu bushobozi bwawe mu gihe cyawe imana yaguhamagaye guheza talanto ariyo mpano yawe yo gukoresha izo mbaraga rero imana ikeneye ngo wewe nyine uhaguruke ushakishe uburyo uzaza gusarura ikimana yaguhaye kuko ikimana yaguhaye imana izo kubaza kuba gikoresheje imana izo tubaza talanto yaduhaye impano yaduhaye uko twayikoresheje dusaba ibare duhe imbaraga kugira ngo dukore umurimo w'imana mu mbaraga abaririmbyi bakore umurimo w'imana mu mbaraga umwuka w'igifarisayo umwuka w'igisadukayo wamuzi itorero uhera ku bakuru ugera ku batoya umwuka w'igifarisayo wamuzi itorero ariko imbaraga z'imana ntizazikora n'umwuka w'igifarisayo n'umwuka w'imbaraga zishobora kubira izindi mbaraga imbaraga zinetarariza ziducisha mu byo tubona bisa n'ibikomeye imbaraga z'imana tuzazitunga niba tumenye kuzishakisha icyakora muzahabwa imbaraga umwuka w'imana n'abamanukira umwuka w'imana imana yarawutanze imana yatanze umwuka wayo nizo mbaraga tugomba gukoresha imana yatanze imbaraga zikomeye kuruta imbaraga z'amashanyarazi n'amazi uko mutekereza ibintu bikomeye hari imbaraga zikomeye imana yatanze umwuka w'imana kugira ngo tuwushake tuwukoreshe ufite izihe mbaraga ibirenge byawe n'ibitekerezo byawe nibyo utekereza gukora ushoye ubwenge bwawe n'imbaraga zawe gushaka imbaraga z'imana abakristo bose badafite imbaraga z'imana bazokora imirimo ikomeye ariko ubukristo buzabananira ariko abambaye imbaraga z'imana tuzatsinda isi twongere tuyitsinde kugeza tugeze ku cyo imana yaduteganyirije bene data twambara imbaraga z'imana binababaje biteye agahinda kuba umukristo utari umunyambaraga pawulo yakoze ibitangaza mu gihe cye abahungu basekera ngo baramwitegereze ngo babone imbaraga zimurimo ngo barazifuza ubwabo ngo bamaze kuzifuza ngo batekereza ko nabo bakora izo pahora hayakora ngo baje ku murwayi w'abadayimoni baramusengera baramubwira ngo mu izina ry'imana twivanye pahora abadayimoni ngo babakubitira kure babashanyaguriraho imyenda barababwira ngo pahora turamuzi namwe turabazi ko muri bene sekemu ngo ese imbaraga mufite ni izihe abadayimoni babarusha imbaraga babashanyuraho imyenda barabaterera tuzokora umurimo w'imana neza nimba twemeye gushakisha imbaraga z'imana zikaba muri twe tuzatsinda satani twirukana abadayimoni nimba tubashije kumenya kwambara imbaraga z'umwuka w'imana imana dufashe kandi tubanze ubimenya niba ubuzima bisama aradashira data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umubyutse hembura abasore hembura abagabo hembura abagore hembura abakobwa duhe imbaraga dutumbagire